neza Yesu ashimwe. Zinduka duhimbaza Imana, zinduka ushima Imana. Turi muri kwa kwezi ko gushima Imana, turi muri kwa kwezi ko kuzana amashimwe, turi muri kwa kwezi ko kwandika amashimwe, turi muri kwa kwezi ko gusoma ibyo twanditse. Imana itazagira ngo turingaye, itazagira ngo ntitwibuka, turabyibuka n'ibyo twibagiwe igenda itwibutsa. Hari ahantu henshi Imana yadukuye, hari ibintu byinshi Imana yakoze, ibyo itarakora ntibitubuze gushima Imana, ibyo tugitegereje ntibitubuze kureba iby'Imana yakoze, uko nibyo byari bikomeye, n'ibisigaye azabikora umwami. Ahantu Uwiteka atarasohoza amasezerano nibyo ntibidukerereze, ahubwo akazi kacu dushima Imana, kuko Imana no mu byo yaturemeye ni ukuyishima no kuyihimbaza. Umwami asingizwe. Karibu rero tubyinire Imana muri uyu mudiho. Uyu munsi twatekereje kuri Dawidi. Dawidi yari umugabo kandi ashimira Imana, abyinira Imana. Natwe tugiye kubyinira Imana. Ubyinira Imana, amaguru yawe ni mazima, ubyutse ari mazima, nubwo arwaye ugerageze utambira Imana, ugerageze uhimbaza Imana, amaboko yawe ahimbaza Imana. Curanga ku nanga zawe, ku nanga ufite. Hari inanga y'imirya 10 ugendana amaboko yawe, hari inanga zawe ufite, zicurangira Imana yacu, uyihesha icyubahiro. Karibu dutambire Imana muri iyi burakeye. Yesu ahabwa icyubahiro. Amen. Uwo ni nde? Dawidi. Dawidi. Tamba. Hereza Imana icyubahiro. Naho. Yego. Yesu arakomeye. Yesu ashimwe. Haleluya. Shima Imana. Ibuka aho Yesu yagukuye. Ibuka aho Yesu akugejeje. Yesu shimwa, himbazwa. Haleluya. Yesu shimwa. Amen. Haleluya. Wadukuye kure Mana. Shima Imana. Taramira Imana. Ikaraga imbere y'Imana umushime. Haleluya. Yadukuye kure umwami, yadukuye kure. Haleluya. Twibutse iminsi ya kera Mana, twibutse ko waturinze ntitwapfa, twibutse ko wadukomeje intambwe zacu ntizanyerera, twibutse ko uduhaye amahoro, twibutse ko waduhibabariye ibyaha. Yesu we, shima Imana. Shima, tamba. Fata imbaraga. Fata ku mbaraga z'Imana. Cakira. Fata imbaraga. Kira imbaraga iki gitondo. Shima Imana, himbaza Imana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Imana ishimwe, umwami ahimbazwe. Gutaramira Imana, guhimbaza Imana, wumva biryoshye, wumva ari byiza. Wumva kuruhuka, wongera kwibuka Yesu ibyo yakoze, aho adukuye n'aho atugejeje. Kristo ashimwe. Haleluya. Amen. Asingizwe ibihe n'ibihe. Reka dusome ijambo ry'Imana. Nyuma yo kubyinira Imana, yo gutaramira Imana, yo gusubizwamo imbaraga, reka duhaguruke dusome ijambo ry'Imana. Yesaya 52 umurongo wa 1 kugera ku wa 3. Umutwe w'amagambo waho uravuga ngo inkuru nziza y'agakiza abisi bose bazabona. Kanguka wambara imbaraga zawe Siyoni, ambara imyambaro yawe y'umurimbo Yerusalemu, umurwa wera, kuko uhereye none utakebwe n'uwanduye batazongera kukwinjiramo. Ihungura umukungugu, uhaguruke, wicare Yerusalemu, wibohora ingoyi mu ijosi
yewe mukobwa w'i Siyoni wajyanywe uri imbohe, kuko Uwiteka avuze ngo mwaguzwe ubusa, nanone muzacungurwa ari nta feza utanze. Imana ishimwe. Kanguka kanguka wambara imbaraga. Igitondo n'umuririmbyi yavuze ngo fata imbaraga, ambara imbaraga, byuka kanguka usenge, zinduka usenge, byuka usenge, kanguka kanguka wambara imbaraga, uhamagara Imana. Iki ni igihe Uwiteka aje gukora, iki ni igihe Uwiteka aje kongera kurema andi mashimwe. Kanguka kanguka ushima Imana, kanguka ushyireho Yesu hejuru, wambara imbaraga Siyoni, wambara imbaraga wowe, uvuga izina ryawe. Uko i Siyoni ababwirwaga ntabwo ari ibitaka, ntabwo ari amazu yaho, ni abari bahatuye. Uyu munsi ni twebwe iri jambo riri kubwira, ni twebwe Uwiteka avuganye natwe aciye muri iri jambo. Kanguka mama Ebeneze, kanguka wambara imbaraga, fata imbaraga, fata ku mbaraga z'Imana, fata ku mbaraga z'Umwuka Wera, fata ku mbaraga wongere usenge, fata ku mbaraga zo kwizera wongere uhagarare, fata ku mbaraga z'ibyiringiro wongere uhagarare, fata ku mbaraga wongere uramye Imana, fata ku mbaraga wongere wature gukomera kw'Imana. Umwami ashimwe. Rero ni kanguka kanguka wambara imbaraga zawe Siyoni, urashyiramo izina ryawe, ambara imyambaro yawe y'umurimbo Yerusalemu umurwa wera, kuko uhereye none, urukumva Uwiteka avuze ngo uhereye none n'uyu munsi utakebwe n'uwanduye batazongera kukwinjiramo. Ni ukuvuga ngo hari ibyari byarakwanduje, hari abari barakwanduje, ntabwo bizongera. Uko iki ni igihe Uwiteka avuze ku murongo wa 2 ngo ihungura umukungugu, uhaguruke wicare Yerusalemu, wibohora ingoyi mu ijosi yawe, yewe mukobwa w'i Siyoni wajyanywe uri imbohe. Hari ibyaboshye abantu, hari ibyakuboshye, hari ibyaboshye abantu mu gihe nk'iki ari ibyatuboshye. Ariko igihe ni iki cyo guhaguruka, cyo gukanguka, tukambara imbaraga, tugasenga, tukambara imbaraga, tugahamagara Imana, tukikunkumura, tukihungura umukungugu. Umukungugu iyo bawushyizeho umuntu arandura, ku myenda irandura, ibyatwandukira igihe cyo guhaguruka tukabyikuraho. Amaraso ya Yesu arahari niyadukiza. Uko bakomeje bavuga ku murongo wa 3 ngo kuko Uwiteka avuze ngo mwaguzwe ubusa, ni ukuvuga ngo twararenganijwe, twazize ubusa, n'ababikoze nta kintu bungutse, ni ubusa babikoreye ubusa, nta gihembo. ngo mwaguzwe ubusa, ni ubugome gusa, ni ubukozi bw'ibibi gusa, ni abakozi ba Satani gusa. Ariko barabeshya, Uwiteka azabahemba umuriro w'Uwiteka nibatihana bazashya. Ngo mwaguzwe ubusa, twararenganijwe, ariko Uwiteka niwe waje kutuvanaho akarengane. Ngo nanone muzacungurwa ari nta feza dutanze. Kandi koko nibyo, amaraso ya Yesu niyo kiguzi kitwinjiza hamwe n'Imana Data. Amaraso Yesu aratwoza ku buntu, amaraso Yesu tuyikuraho iyo micafu yose, ibyo bintu byose ndetse n'ibyaha byose bikurwaho n'amaraso ya Yesu, tukagenda tukayiyuhagiza. Upfa kuba ubyizera, upfa kuba uyizera, upfa kuba wizera Yesu, ukizera ko yazutse. Amen. Umwami ashimwe, umwami ahimbazwe. Kanguka kanguka wambara imyambaro yawe, wambara imbaraga. Haleluya. Ihungura umukungugu, ni ukuvuga ngo ibintu bingahe? Icya mbere, kanguka wambare imbaraga. Hari ambara imyambaro yawe. Haleluya. Ihungura umukungugu, uhaguruke wicare. Ihungura umukungugu, haguruka wicare. Haleluya. Wibohora ingoyi. Imana ntikorana n'abantu basinziriye, baryamye, bari kugona. Oya, iki ni igihe cyo gukanguka tugasenga, iki ni igihe cyo gukanguka ukaramya Imana, iki ni igihe cyo gukanguka ugasenga amasengesho yo kwibohoza ibintu byari bikuboshye. Wiceceka, fungura umunwa usenge. Nkunda kuvuga ngo fungura umunwa usenge, bwira Imana, bwira Umwuka Wera. Iyo uhagize amaraso ya Yesu, fata kwizera. Haleluya.
iyuhagire, ihungura umukungugu, uhaguruke, wibohore ingoyi mu ijosi, ibohoze, vuga ati mu izina rya Yesu ndibohoje ibyari biboshye ijosi ryanjye, ibyari biboshye umubiri wanjye, ibyari biboshye amaboko yanjye, ingoyi yose bari baransizeho nyikuyeho. Buri ngoyi yose igira izina uyivuga urazifite, zivuge wibohoze mu izina rye. Iki cyo kubohoka, kuko Uwiteka avuze ngo mwaguzwe ubusa. Ni ukuvuga ngo Uwiteka yatanze ububasha, yatanze ubushobozi, yamanuye imbaraga zibohora, kandi ni ku buntu, nta kiguzi aduca, nta kintu na kimwe, wera ko Yesu Kristo niwe waducunguje amaraso y'igiciro cyinshi, nta kindi kiguzi hano gihari. Yavuze ngo ko mwaguzwe ubusa muzacungurwa, nta feza mutanze, nta kindi. Data arashaka kutubohora. Ese uremera kubohoka? Uremera gukanguka ukambara imbaraga, hanyuma ukahaguruka ukihungura, ugahaguruka ukicara, ukizitura ingoyi yari iri mu ijosi ryawe? Urabyemera ko Uwiteka yamanukanye izi mbaraga? Nahawe rero ho guhagarara ugasenga, ho gukanguka ugasenga muri iki gitondo. Genda ushyiraho amazina yawe, urebe ingoyi zikuboshye, imikungugu ikuriho n'imyinshi uyihungure, hanyuma wambara imbaraga, uhagarare mu kwizera, mu byiringiro, wiyuhagize amaraso ya Yesu Kristo. Ahantu hose uzi iyo ngoyi, aho yafashe ku biganza byawe, aho yafashe ku myenda yawe, aho yafashe ku birenge byawe, urahazi aho yari ingoyi hose, hereke amaraso ya Yesu akureho, ukunkumura nk'uko umuntu akunkumura imyenda, akunkumura ikintu kikavamo ivumbi bikarangira, nk'uko aspirateri yaspira umukungugu ivumbi rikavaho. Aba ari ku Uwiteka natwe atwuhagira, aba ari ku amaraso ya Yesu atwozaho iyo myanda yose. Kandi uhereye uyu munsi ngo utakebwe, niko bahavuze, ngo uhereye none ngo utakebwe n'uwanduye batazongera kwinjira. Haleluya, utakebwe ntibazongera. Hari ibintu Uwiteka atazongera kwemerera ko byinjira mu buzima bwacu. Hari abantu Uwiteka atazongera kwemera ko baza mu buzima bwacu. Uwiteka yabisinyiye, umwami ahimbazwe. Papa turagushimiye, reka dushime Imana. Turagushimiye ko iki gihe ari igihe cyo gukanguka, turagushimiye ko uduhaye kubyuka, natwe twabyutse, turi imbere yawe rero uyu munsi mwami. Turavuze ngo Papa tubohore izi ngoyi, tubohore mwami mu izina rya Yesu. Turahagurutse, ongera wuzuze imbaraga muri twe, uzuze imbaraga zo kwizera, uzuze imbaraga zo gusenga mu izina rya Yesu, uzuze imbaraga z'ubwenge, uzuze imbaraga zo guhamya, uzuze imbaraga buri wese akeneye, ni wowe uzizi. Iki gitondo ongera uducanire, Mwuka Wera w'Imana ongera utwuzuze, ongera usukure muri twe, sukura imibiri yacu, sukura mwami imikungugu yari ituriho ivemo. Maraso Yesu nadusukure, nasukura imibiri yacu, amazina yacu aho bari bayasutseho imikungugu mu izina rya Yesu. Mu mwuka wacu byari byarinjiyemo, turisukuye, turiyuhagiye mu izina rya Yesu. Yesu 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 Yesu, turahagurutse mwami, turicaye twikuyeho ingoyi zari ziri ku maboko yacu, ingoyi zari ziri mu majosi yacu, ingoyi zari ziri mu mitwe yacu, ingoyi zari ziri ku birenge byacu, ngo tutagira aho tugera, tutinjira mu masezerano. Ingoyi z'imivumo, ingoyi za karande, ingoyi z'abantu, ingoyi z'amasengesho mabi y'ababi bazima, izo ngoyi zose mu bwoko bwazo zose tuzikuyeho, aho zari zifashe, aho zari ziri, tuzikuje. Amaraso Yesu nazitembane, amaraso ya Yesu nazikureho uhereye uyu munsi, nk'uko wabivuze, uhereye none mu izina rya Yesu. Ibitagomba kudufata ntibikadufate, abatagomba kutugeraho ntibakatugereho. Imyuka yo mu isi y'umwijima ihunge kubw'amaraso ya Yesu. Twishyize ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, turashinganye, turishinganishije mu maraso ya Yesu, dushinganishije amazina yacu, dushinganishije ibyacu n'abacu uhereye uyu munsi mu izina rya Yesu. Urakoze Papa ko wirahiriye kuza kutugirira neza, kuza kutubohora. Urakoze Kristo ko hari bitazongera kuba mu buzima bwacu uhereye none kugeza Yesu agarutse. Turagushimye ko utuneshereje, turagushimye Mana, kubonye aho twari tunanira, kubonye aho twari tuboheye, ukaba utugiriye neza ukatubohora. Himbazwa Gitare, kandi ubikoreye ubuntu bwawe bugumye bw'amatane n'uyu munsi. Ubu buntu duhaye bufatanye na buri saha, ubu buntu duhaye mwami bwandikweho kubohoka, bwandikweho mwami gukira, bwandikweho
guhagarara kwambara imbaraga, kuzura imbaraga mu izina rya Yesu, mu mwuka no mu mubiri. Tuguhimbaze ni wowe Mana. Asante papa. Haleluya, haleluya, amen. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer kuri mikoro. Umunsi mwiza. Amen. Haleluya.